byakire neza kubera ibyishimo buraya umuntu yishimye n'imbaraga tuba twazishyizemo nk'abafana kugira ngo imbaraga twashyizemo tuzibyaze umusaruro ngirango ibyo nakubwiye ejo urabyiboneye bitari amagambo buraya kuvugisha ukuri nakubwiraga ibintu nzi ko tubitegura turategura nubwo abafana ba peri tutavuga ariko tugira gutegura buceke kuko ni n'ubuyobozi bwacu bugira ikintu cyo gutegura cyangwa cyo kugura abakinnyi batagiye mu itangazamakuru so rero twabikoze turatsinze turishimye igikombe turagitwaye turusha Rayon amanota agira ngo 15 ngira ngo mu by'ukuri sinzi resulta yagize y'u Bugesera ntabwo nzizi ariko twebwe tugize amanota ngira ngo 63 ni byiza ubu ni ikintu cyo kuvuga ngo turimo gutegura icyerekezo kijya mu mahoro ego iyi shampiyona yari itandukanye n'izindi iyi shampiyona yagize iyi shampiyona yabaye y'imbaraga niko navuga yabaye y'imbaraga nubwo twatsindaga gatego kamwe twaranganyaga ariko nuko dutwaye igikombe turi anibite nubwo hakiri buri imikino ingahe ariko dutwaye igikombe iyo tuvuze ngo dutwaye igikombe turi anibite shampiyona turayitwaye turi anibite n'imikino itatu isigaye tuzakonfirima yuko tugomba nayo kugira ngo tuyitsinde dusoze shampiyona twinjiye muri 2024 na 2025 nta kipe dutsinze hanyuma shampiyona ebyiri ziheruka mwakubanaga na Kiyovu hari n'iyindi yari yabanje ibitego inota rimwe kuri Kiyovu ariko iyi ngiyi noneho urabivuze amanota menshi cyane arenga 10 twavuga ko ari ingaruka cyangwa se ari umusaruro mwiza ukomotse kuri politiki yo gusubira ku banyamahanga rwose urakoze cyane iyo ni politiki nziza yo kuvuga ngo twagarutse kuri politiki y'abanyamahanga ariko noneho kuba turushije ituri inyuma turushije amanota menshi ni umusaruro wa politiki abayobozi bacu barebye bati uwagarura abanyamahanga kugira ngo kuko na Champions League tuyinjiremo neza ndumva uyu mwaka bidapfusha tugomba kugira ngo gute kujya muri kimwe cya kabiri ubikomojeho Champions League ari naho dusoreza uyu mwaka n'ubundi abantu baravuga ati nibyo APR imbere mu gihugu na amaka nyinshi zihari ni wabo zizanye abayigize angana ibikombe 22 mu myaka hafi 31 ni ibintu bigaragara ko ari dominance iteye ubwoba ariko hanze ku ruhando mpuzamahanga umwaka utaha icyizere kirangana gite urabizi iyo biba iyo urabizi iyo umupira w'amaguru ni ugutegura ntabwo ushobora kujya mu gushaka abanyamahanga ngo uhite ujya muri Champions League cyangwa mu matsinda ntibishoboka ibintu byose ni by tap gutegura kugira ngo wenda mu myaka ibiri tube twinjiye mu matsinda mbyakire neza kuko kurusha inyama gutwara mbwa ntwaye igikombe cya 2022 igikombe cyiza nishimiye kandi ngituye umutoza wacu wapfuye wa fitness coach ugituye Adele navuga ko shampiyona ni iya gatanu ikurikiranye ariko se iyo umwaka yari itandukanye n'izindi wowe uko wabibonye iyo mwaka ni uko nagitwaye mbere y'izindi bitandukanye n'imyaka yashize twageraga ku mukino wa nyuma tugikubana ariko tugeze ku mukino wa nyuma tubarusha icyo navuga ko uno mwaka gitandukaniyeho APR yarakoze ikora mbere izindi ziro turuva nyuma ikipe yaramaze gutwara amanota yose ubutumwa ku bandi bafana ku yandi makipe ku bafana bagenzi bawe ubutumwa icyo nababwira cyo ni uko bashonje bahishiwe tugiye kugira ekipe nziza ekipe ifite abakinnyi beza bahamagarwa mu makipe y'ibihugu bitandukanye n'ubu ngubu twari dufite nk'umukinnyi umwe cyangwa babiri umwaka utaha ndizera ko tubazaba dufite abakinnyi barenze batatu bahamagarwa mu makipe y'ibihugu amazina yanjye nitwa Nshuti Odas mbarizwa muri Online Fan Club yego umufana wa APR ukomeye mutwaye shampiyona ya gatanu yikurikiranya ni ibintu wakiriye gute ni ibintu twakiriye twishimye biratunesheje cyane kuba tugitwaye ku munsi kuko twari twabyiteguye byatwiteguye rero byari kutubabaza iyo tuvanga tutagitwaye ariko twishimiye yuko tugitwaye ni ibintu bitwishimiye cyane mugitwaye hakibura iminsi itatu cyangwa se imikino itatu yindi ya shampiyona twavuga ko APR yarushije iki andi makipe muri uyu mwaka n'ubufatanye hagati y'abakinnyi kandi n'abafana natwe tukabashyigikira cyane byaradufashije cyane ahantu hose APR twarayikurikiye turayishyigikira ahantu hose bikomeye icyo gikombe cyaratuvunye ku buryo utabyumva ariko tunejejwe yuko tugitwaye hakiri kare
nta mutima ducurubaza dufite eh mjakiriye neza cyane zari intego zanje guca gahigo mwereka bakeba cyane yo kumfita rumwe abandi bo baracyari gukura abereka yuko nshoboye kandi nahantu nagiye buri munsi mona mbabwira ngo indege yakira ariko yabo yarazina nta nubwo izongera kwaka ngira ngo uyu munsi ni champion ya 22 mu gihe bo bakiri kuri champion ya 8 narabasize baracyafite amasomo menshi cyane yo kunyigiraho uvuze ikijyanye n'indege ariko nibyo inahimaka zaracitse ibikombe bibaye 22 ariko hanze biracyagoye urabona akwiye gukorwa n'iki kugira ngo nabwo hanze nabwo urakoze cyane ku kibazo kiza umbajije magingo aya aracyari byo ngomba gukosora nyene y'abataka byibuza nk'abatatu bagomba kuza bakunganira abari bahari noneho ikipe ikuzura neza cyane ku buryo umwaka utaha mu marushanwa mpuzamahanga nzagera kure hashoboka nzagera hahandi twese twifuza nk'abakunzi ba peri noneho tugacimaka muri rusange nk'abanyarwanda bose ndabasezeranya yuko tugiye kubona impinduka mu buryo bwose champion uko twitwaye tuyakiriye neza nk'ubu mwanjye undeba banyita gikona international guturuka Kicukiro nkaba mbarizwa muri Gitinyiro yacu fan club umva igikombe ni icyacu hano mu Rwanda abana barimenye nta mpamvu yo kwigwa dusobanura igikombe ni icyacu abo bandi baza bavuga ngo ibiki n'ibiki oya urwego rwabo turaruzi ni mu bigori mwarushije andi makipe ikintu twarushije ni ukwitwara neza no gutegura ahantu hose kandi twejeje duharanira ni intsinzi no kutabaza abafana muri rusange bose umurava ni intsinzi indege ni nzima uyu mwaka izazima iki bavuga yuko ngo indege ni nzima umva bavuga ko indege itazima ariko bimodoka ubona abona ni ikizima ubu rero twebwe ni amatsinda nta yindi ntego ni amatsinda indege y'abafana yarateguwe akamurari APR FC ni ikipe y'amahoro APR tupa nyabukanda gira APR FC ni ikipe y'amahoro APR dukunda ubaye ubukombe mu gutwara ibikombe